kubaho niwe uwo ninde ni umuganga utibesha ku ndwara kandi akaba umuti w'indwara zose ubwo yatuganaga nta bumuga yadusigiye yasize tubuhoye ingoyi zose kubaho niwe Na amahoro yacu azira amahane ahanura amahane ataraba akaba ubwisho bw'umugaru yatugobotoye mu ngo y'umwanzi ku bwanjye ko ni Kristo by'ukuri mu rubo musubwo nahuragana Yesu simba sakurondora by'ukuri ubwo numvise meze dore urukundo dore umukunzi kansiga umukunzi nsaze satani ntarabaho yankunze ntamuzi amfira ntabikwiye nanjye kubaho ni Kristo urashaka kubaho mu mahoro atemba nk'uruzi urifuza kudasigarana urujijo ku by'agakiza kawe kurikira ikiganiro kubaho niwe nawe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura uzanuvisa amahoro muri ryatangaje n'umunezero udashira sinza wema kujya musingiza kukwari utanga reka twongere tugusuhuze wakurikiye Radio Amazing Grace nkuko wabyumviye tugeze mu kiganiro kubaho niwe kandi ni kiganiro dukomeje akaba ejo twarize ikigisho cyavugaga ku masengesho ndetse n'uyu munsi turaza gukomeza cyukubwira uyu mwanya ni Kamari Innocent kandi nanjye ugusuhuza nitwa Ndayimana Jean d'Amour nkuko bimenyerewe dutangirana amasengesho nyirango Jean d'Amour yasenga none tukakomeza turagushimye databera mana y'urukundo tunejejwe nuko ari wowe wongeye gutuma duhura kandi akaba ari wowe utumye umuntu wese utagiye radiyo amatwi abasha kumva ibyigisho tugiye kugira hamwe umwuka wawe rero ari kumwe natwe kandi ari muri twe kugira ngo arusheho kudusobanurira ukuri kandi uko kuri kutubature turinde kumuninira ahubwo tumutega amatwi kuko ari ufite ijambo rizima ryo kutubwira tubisabye mu izina rya Yesu amen arakoze Jean d'Amour nkuko twari twabisezeranye ejo twavuze ko mu by'ukuri umunsi turi gukomeza icyigisho cyacu icyigisho kivuga amasengesho ariko ngira ngo mbere y'uko twatangira icyigisho cy'uyu munsi turashaka kwibukiranya mu by'ukuri icyo twarebeye hamwe ejo ejo n'ubundi nicyo cyari icyigisho cy'amasengesho ariko icy'ingenzi twarebyemo nuko twarebye mu by'ukuri amasengesho niki bibiliya yavugaho iki yego twasanze ko amasengesho ubundi si ikibazo cy'amagambo cyangwa se si ikibazo cy'indirimbo cyangwa se si ikibazo cy'ibindi byari byose abantu batekereza twabonye ko hari uburyo bwinshi uhereye nko mu isezerano rya kera uburyo abantu basengaga bigenda bitandukana yego ariko rero icy'ingenzi cyane twabonyemo nuko twasanze ko amasengesho adahindura Imana yego kubera ko Imana idahinduka yego ahubwo ahindura uyisenga cyangwa se usenze bityo agatuza akarekurira byose mu maboko y'Imana ngira ngo iyo tuvuga ngo byose hari ukuntu abantu batekereza ko ari ibibi ariko twabonye ko ari ibitubabaje ari ibidushimishije byose dukeneye kubirekurira mu maboko y'Imana yego ngira ngo mu ncamake sinzi niba hari icyo wakongeraho ariko nibwira ko mu ncamake aricyo twarebeye hamwe umugoro wawe ejo hashize yego twabonye nyine yuko tubirekura kubera ko twizeye Imana kubera icyizere tuyifitiho tukaba twayirekurira ibintu byose ku buryo burya hari ukuntu ubona kubera Imana hari icyizere gice tuyifiteho ni nayo magambo buryo isanga dukoresha kenshi mu masengesho kuko niba Imana ari data wa twese ubundi hari amasengesho rwose utakagombye kumva kuko niba Imana ari data wa twese ntago byumvikana ukuntu umuntu yahindahinda se cyane kugira ngo amuhe ibintu akeneye no mu buzima busanzwe burya Yesu yaravuze ngo twebwe turi babi ariko tuzi guha abantu bacu ibyiza rero Imana twabonye nyine yuko umuntu adapfa kuyirekurira ibintu keretse amenye yuko nyine ari Imana imukunze kandi mwitayeho
akenshi rero nitumenye urukundo rw'Imana n'uburyo twitayeho ari ibintu tutakongera kugira umunyacyubahiro uko yaba ameze kose biragoye cyane kugira ngo umwana we ajye amuhamagara ngo nyakubahwa ubwo amuhamagara ngo papa yamuhamagaye ngo papa abavuze ibintu byose nta muntu wamubaza ngo ariko kuki utabanje ngo uko ari nyakubahwa papa ko ajya avuga ati nyakubahwa papa rwose ntabwo ibyo bintu bizaho avuga aravuga ati ni papa okay bakumva ko muhaye agaciro akwiye kumuha ahubwo umwana wawe akwise ngo nyakubahwa wakwibaza ikintu yabaye bavuga uti ni ikibazo noneho cyabayeho kindi ni ku isano rero dufitanye n'Imana ituma tubasha kuyirekurira ibyo bintu ni ukuntu Imana twayumvise cyangwa se twayigishijwe cyangwa twayihishuriwe bituma tubasha kuyirekurira nyine nk'uko wari uvuze tukarekura ibintu byose byaba bitunejeje cyangwa bitubabaje mu maboko yayo ngira ngo urakoze cyane. Uyu munsi rero nabwo tugiye gukomeza icyigisho cyacu turibanda cyane ku gitekerezo abantu benshi basoma Bibiliya basanzwe bazi yego nyamara kandi kitubwira ukuntu abantu basenze tubyigireho nabyo usanga koko abantu nibyo twavuze ejo ko abantu babona ibintu byanditse muri Bibiliya nubwo byaba ari byo kunenga bakabifata nk'ukuri gukwakurikizwa nubwo umuntu yaba yarakoze amafuti ngira ngo rero muri iki cyigisho cyacu nacyo turaza kukibonamo icyigisho cyacu uyu munsi kiribanda muri Luka igice cya 18 uhereye ku murongo wa 9 ukageza ku murongo wa 14 urumva ko ari imirongo mike cyane. Ni icyigisho kiri butubwira igitekerezo ariko ni n'umugani ni igitekerezo cy'abantu babiri bagiye mu rusengero gusenga niko byanditse rwose aba bantu turaza kubona ibibatandukanye cyangwa se ibibahuza ariko kugira ngo hari tuze kugendana ndifuza ko uhadusomera iyi mirongo yose iyi mirongo kuva ku murongo wa 9 ufite Bibiliya ye yawe nangira ngo ubwo twajyana muri Luka igice cya 18 nkuko dukunze kubisaba abantu waba afite Bibiliya ye twajyana muri Luka nyine 18 kuva ku murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 14 nibyo aho ngaho haravuga ngo umugani w'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro murongo wa 9 ukavuga ngo uyu mugani yawuciriye abiyiringiye ubwabo ko bakiranuka bagahinyura abandi bose ati abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga umwe yari umufarisayo undi yari umukoresha w'ikoro 11 umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati Mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi b'abanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro mu minsi irindwi hose niyiriza ubusa kabiri ntanga kimwe mu icumi mu byo nungutse byose naho uwo mukoresha w'ikoro ahagarara kure ntiyahangara no kubura amaso ngo arebe mu ijuru ahubwo yikubita mu gato mu gituza ati Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha 14 aravuga ngo ndababwira yuko uwo muntu yamanutse agiwe ari utsindishirijwe kuruta wa wundi kuko uwishyira hejuru azacishwa bugufi ariko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru ngira ngo urakoze cyane kudusomera iyo mirongo niyo mirongo tugiye kurebera hamwe tugiye gusesengurira hamwe yego kuko iki ni igitekerezo mu by'ukuri nari maze kuvuga ko hari cy'abantu babiri ngira ngo ufite Bibiliya ye cyangwa umaze kumva ibyo dusomye yabikurikiye aba bantu baratandukanye kubera ibintu bikurikira icya mbere kubera icyo bari cyo cyangwa se niba navuga ngo akazi bakora ego umwe ni umufarisayo undi ni umukoresha w'ikoro ikindi kibatandukanye ni uburyo aba bantu basenze icya kabiri maze kuvuga nyine n'uburyo abantu basenze icya gatatu ariko ni igisubizo ku masengesho yabo yego nibyo rero tugiye kurebera hamwe icyo bari cyo umwe yari umufarisayo undi ari umukoresha w'ikoro uburyo basenze batandukanye none ikindi kandi ni uko igisubizo ku masengesho yabo mu by'ukuri ntabwo ari kimwe ibyo ni batandukanye ariko hari n'ikibahuje yego ikibahuje icyo basangiye mbese aba bantu bagaragara ko mu by'ukuri aba bombi basa n'abari bahuje idini yabo kubera ko bo bagiye nko mu rusengero rumwe urebye bahuzaga idini burya bashobora no kuba bari bahuje
bahuje urusengero bidashoboka cyane yuko bari bahuje n'idini ryabo. N'idini. Ukubona bose avuga ngo barazamutse bajya mu rusengero. Yego. Akenshi usanga abantu bajya ku rusengero n'ubundi bakunze gusengeraho. Bari bahuje rero idini bahuje n'urusengero. Yego. Cyakora nanone nubwo bibiri itabivugaho byinshi, aba bantu usanga ko bari bahuje n'ubwoko. Yego. Burya aba bantu bose bari abayuda, bari bahuje ubuyuda. Nubwo umwe yari umufarisayo undi yari umukoresha w'ikoro. Yego. Usanga bari abayuda. Noneho rero reka dusesengure duhereye ku murongo wa cumi. Usanga Bibiliya iri kutubwira ngo abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga. Umwe yari umukoresha w'ikoro. Yego. Undi yari umufarisayo. Ariko icyo tubonaho nanone wenda tuvuge ikintu cyari kibahuje wari umugambi. Yego, wo kujya gusenga. Umugambi nta wundi bazamutse bajya gusenga. Iki rero ni ikintu cy'ingenzi cyane. Kuki aba bantu babatandukanye? Kuki turi kuvuga ngo baratandukanye? Nubwo twagiye tuvuga ibintu batandukanije. Wenda tuvuze tuti ese umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Umufarisayo ni muntu ki, umukoresha w'ikoro ni muntu ki? Ngo watubwira ese umufarisayo ni muntu ki, umukoresha w'ikoro ni muntu ki? Ngira ngo akenshi rya jambo nyine ry'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro ryakunze gukoreshwa. Usanga iyo Bibiliya ikunze kuvuga umufarisayo, ikintu cya mbere abantu bagomba kumva, abafarisayo bari abantu bari mu muryango w'Abayuda cyangwa mu bwoko bw'Abayuda. Cyari igice cy'abantu bari bafite imyumvire yabo bihariye runaka. Kandi icyo nyine bari ba izina ry'ubufarisayo cyo ryasobanuraga nyine watandukanijwe n'abandi cyangwa se washyizwe iruhande. Ni nk'uko bavuga ati mbese n'uwatandukanijwe n'abandi bantu ariko atari uko ari mubi. Ahubwo akenshi byabaga bigendereye yuko babaga ari abantu bumvaga ko ari beza cyane ku buryo bagombaga gutandukanywa n'abandi. Ni izina ryari ry'icyubahiro. Ntabwo ari izina ry'wenda nk'iryo wavuga uti ni umuntu wahinyuwe, ni umuntu watakaye inyuma, washigajwe inyuma n'amateka. Ni nk'ibyo, ntabwo ari nk'ibyo. Ahubwo ryari izina ry'agaciro. Guhabwa agaciro ko yatandukanijwe n'abandi ngo yubahiriza amategeko y'Imana. Ntabwo rero iri jambo risobanuye indyarya nk'uko benshi babivuga. Ahubwo nyine rivuga uwatandukanijwe, uyu munsi rivuga uburyarya, kubera yuko Yesu avuze ati muzabona ishyano abafarisayo mwandyarya mwe. Ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngira ngo wenda nicyo umufarisayo abantu bagomba kumva ko yari umuntu wiyemeje gukurikiza amategeko yisumba byose. Icyo kintu yari yarimirije imbere rwose nta kindi. Urakoze cyane kudusobanurira umufarisayo. Ngira ngo icyo uvuze nicyo mu by'ukuri ntabwo ari indyarya nk'uko tubivuga. Cyakora babaye indyarya kubera ko nta mategeko biyemeje kubahiriza kugira ngo bagere ku butungane, bo byaje kubananira. Noneho bakagerageza ukuntu bashoboye kose bakiyumanganya. Niyo mpamvu Yesu yanababwiraga ati mwandyaryamwe. Noneho usanga mu by'ukuri usanga dukeneye no kumenya umukoresha w'ikoro yari muntu ki. Abakoresha b'ikoro ni abantu nyine basoreshaga. Ni ibintu byoroshye kumva ko basoreshaga, ariko bashoboraga kuba ari Abayuda. Bamwe muri bo bari Abayuda. Abayuda noneho ariko wahita unabyumva kuko burya Yesu yabwiye uriya mukoresha w'ikoro witwaga Zakayo, aramubwira ati nawe uri umwana wa Aburahamu. Ni ukuvuga yakomokaga mu Bayuda. Yego, urakoze cyane. Noneho rero tuzirikane ko iki gihe cy'Abayuda bari mu ngoma, munsi y'ingoma y'Abaroma. Bityo abafarisayo babafataga nk'abantu babambutsi ndetse n'abagambanyi kuko bakoreraga abanzi babo. Ubundi abakoresha b'ikoro usanga Abayuda barabitaga cyangwa se abafarisayo barabitaga nk'abanyabyaha inshuro ebyiri. Kuko inshuro ya mbere abo bantu bakoreshaga ntabwo sisiteme cyangwa se uburyo abantu bakoresha umusoro ntabwo ari nka none. Abantu bagabanaga ibice bakakubwira ati wenda wowe uzajya gusoresha mu majyaruguru kandi uzaduha intara mbese cyangwa intara, urakoze. Bakanakubwira ati ariko uzazana amafaranga aya n'aya, nta bipapuro ntaki, uzagenda wowe ku mwaka utuzanire amafaranga angana gutya. Uwo musoro rero yashoboraga kuwurenza. Iyo wurenzaga ayarengaga wajyaga mu mifuka ye. Nicyo bakoraga cyane. Nubwo abafarisayo bababonaga nk'abambuzi, baranamburaga koko. Yego. Ariko abafarisayo barabaziraga cyane, bafataga nk'abambuzi. Icyo ni kimwe.
Icya kabiri ariko bakafata nk'abagambanyi kuko bakorera Abaroma, kandi ari Abayuda bakava mu Baroma bakajya gukoresha Abayuda ikoro, kandi Abayuda batarishimiraga iyo ngoma. Yego. Iki rero cyari ikibazo. Niyo mpamvu Yesu yagarutse kuri uyu mugani avuga aba bantu bombi. Reka noneho turebe gusenga kw'aba bantu. Kuko ni nicyo cyigisho cyacu, gusenga k'umufarisayo. Yasenze ati, umufarisayo usomye kuhera ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 12, udukurikiye rwose nawe yumve niba ari isengesho koko. Dusanzwe tumenyereye ko hari ukuntu tuvuga tuti, hari ukuntu tuba tuzisengesha ngo rigomba gutangira gutya rigasoza gutya. Gutangira ushima, ukaza gusaba. Hari ukuntu babivuga rwose gutyo. Gutangira ushima, ugakurikizaho kwihana, ego, ukaza gusaba. Cyanyuma ndumva ikihe ibyo ushaka bibeho. Ni ukuvuga gutangira, waravuze ngo utangira ushima, noneho ukihana. Ukihana cyangwa ukatura. Ukihana ibyaha kuko uba wacumuye, kugira ngo amasengesho yawe atagira inkomyi. Noneho batwigishaga isengesho. Ubundi bakunda kuvuga ngo rifite ibice bitatu nyine. Ndumva wabivuze ntabwo mbigarukaho. Ariko reka turebe ukuntu uyu mufarisayo yasenze. Kuko twabonye ko bose barazamutse bajya mu rusengero gusenga. Umufarisayo rero arahagarara, asengera mu mutima we ati, ubundi tutaranajya mbere ari abantu bavuga bati ubundi gusenga uhagaze ni amakosa cyane, wagombye gusenga upfukamye, udapfukamye ubundi Imana ikaba idashobora kukumva. Ariko uyu mufarisayo aragenda arahagarara asengera mu mutima we, nta n'amagambo yavuze, Bibiliya iravuga ngo yasengeye mu mutima we. Aravuga ati, Mana ndagushimiye, atangiye nk'uko akundi bari barakwigishije noneho, Mana ndagushimiye. Agiye gushimira Imana iki? Ko ntameze nk'abandi b'abanyazi, ego, n'abakiranirwa, n'abasambanyi, cyangwa ndetse simeze nk'uyu mukoresha w'ikoro. Kubera iki ntandukanye nawe? Aravuga ati, mu minsi irindwi hose niyiriza ubusa kabiri, ego, ntanga kandi kimwe mu icumi mu byo nungutse byose. Ego. Mbese uyu muntu se ntwari? Urumva ko ari yarageze kure, yari yakataje, babyita gukataza. Nta kintu asabye Imana ariko, mu buryo havuga bati arasa ntacyo asabye. Ikintu akoze ahangaha we ni uko arase ubutungane bwe, ego, agaragaje ibikorwa bye byiza byiza pe agenda akora. Ubutungane bwe bukaba bushingiye ku bintu yirinze no ku byo akora byiza. Ibibi yirinze ko atameze nk'abanyazi b'abambuzi, ndetse nk'umukoresha w'ikoro, akavuga ati, ariko njyewe dore n'ibyo nkora, mu minsi irindwi niyiriza ubusa kabiri, ngira ngo ubundi Imana yari yaranabahaye kwiyiriza ubusa rimwe mu mwaka. Abafarisayo ariko kubera mu mateka ngo bavuga yuko ubundi ubufarisayo bwazanywe bavuye mu bihugu by'ubunyage, njyewe baravuye i Babuloni, bivugwa yuko ngo bicaye baravuga bati, rero ishyanga ryose twagiye mu bunyage kubera kutubaha amategeko y'Imana, yego, none tugize amahirwe turagarutse, uhereye ubu ngubu birabuje. Mbese baravuga noneho bagira za kirazira nyinshi cyane, baravuga bati birabuje. Ni nayo mpamvu burya bafataga itegeko bakagira, mbese bakayifata itegeko mu buryo buri generali cyangwa se mu buryo rusange, ako bakagira n'utundi tw'udetayi, bakavuga bati umuntu ntabwo akwiriye kwica umunsi w'isabato, ariko bakongeraho amadetayi, bakavuga bati kwica umunsi w'isabato bivuga iki, kugenda bingana gutya, gucira hasi, gutwara umushwari, ibyo byose bakabishyiraho. Mbese bari abantu babaye babyiyemeje, abafarisayo ni uko baje, ni nk'abarwiyemeza amategeko, mbese ni uko babita. Urumva rero, urakoze cyane, mu by'ukuri urumva ko bagendaga biyongera n'amategeko. Ariko ibyo bintu nubwo babikoraga bashakaga ko n'abandi babibona, kandi bagashaka no kubikubitisha abandi, ego. Wenda nituvuga umufarisayo, hari ukuntu umuntu ari kumva ko ari wa Muyuda wa kera wo mu kinyejana, navuga cya mbere ya Yesu, cyangwa se cyo mu gihe cya Yesu. Ariko ikibazo ni ukuvuga ngo ese ibi bintu uyu munsi ntibishobora kuba bitambuka cyangwa se bibaho? Noneho ku buryo nidusubira iwacu tureba ngo abantu benshi, hari igihe umuntu asenga, twigeze kukivugaho nimugoroba turi kuvuga ibya Hezekiya, ukuntu nawe buryo ajya gusenga yabanje kurata ubutungane bwe.
yabwiye Imana ati wibuke Mana. None usanga tugaruka tuvuga tuti Mana do nawe ntureba koko erega ni nacyo yobu yagiye kavuga yavuga ati ariko ni gute nagerwaho n'ibyago kandi ndi intungane ku buryo ibyago byagenewe abantu babi abanyabyaha. None usanga n'uyu mufarisayo navuga ati Mana ndagushimiye ko ntameze nk'abandi banyazi ariko niyo avuga ati ndagushimiye ko ndi mwiza kuki avuga ati simeze nk'abandi babanyazi abakiranirwa abasambanye ubundi yavuga ati nk'abandi babanyazi avuga ati ariko nge sinyaga abakiranirwa nge ndi intungane abasambanye nge sinsambane ndetse n'uyu mukoresha abikora akagaragaza rero ko mu by'ukuri atanga kimwe mu icumi cy'ibyo yungutse byose gusa sinzi niba aribyo n'uwabigenzura yabisanga kuko yarabikoraga nk'uko biri ariko akanavuga ati mu minsi irindwi iminsi aba bantu bavuga wenda mu kwiriza ubusa rwose yabikoraga kabiri mu cyumweru ariko noneho urumva ko iri ni ryo sengesho ry'umufarisayo yego tukabonye ko yisengeye umutima watubwira isengesho ry'umukoresha w'ikorowe. Umukoresha w'ikorowe rero nawe yaraje nawe ahagarara kure ntago yapfukamye ivuga yuko yahagaze kure hari abantu bumva ngo kwisengesho rigenda iyo umuntu apfukamye nawe yahagaze kure ariko ngo ntiyahangara kubura amaso ngo arebe mu ijuru ariko abayuda buriya ntibari bafite umuco wo guhagarara cyane ra Yesu yarabivuze rwose muri Mateyo 6 yaravuze ati bagenda bagahagarara mu mayira abiri akaba ariho basengera bigaragara yuko gusenga kwabo cyane ahubwo kwari uguhagarara. Pawulo nawe yarabwiye abantu ati musenge abagabo basenge bateze amaboko mbo kubera yuko usanga mu muco wabo gusenga umuntu yarasengaga neza ahagaze ibyo byari mu muco. Noneho umukoresha w'ikorowe yasitenze isengesho ritandukanye ntabwo yafite ibyo ashimira Imana ahubwo yari afite icyo asaba Imana yaravuze ati Imana mbabarira kuko ndi umunyabyaha isengesho ryari rangirizaho mbabarira kuko abantu nyine bibuke ko ari umugani Yesu yaciye kuba Yesu ari wowe uciye ni ukuvuga ngo ibintu yaravuzemo byose byari bifite uburemere bwabyo nyine yaravuze ati dore ukuntu umuntu ye mbese yaje katura imbere y'Imana aravuze ati mbabarira kuko ndi umunyabyaha akubwira ni isengesho urumva yuko ntabwo yaravuze mu bintu byinshi rwose nta sengesho rishobora kuba ryararangiye abantu bataramwumva agahita arangiza abantu batarumva icyo asenze gusa ikigaragara nubwo bavuga ko Bibiliya nubwo itubwira ko umufarisayo yasengeye mu mutima uyiwe tubona ko yavuze yego kuko ngo aravuga ati nyanahonze mu gituza yikubita mu gituza aravuga ati Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha isengesho rye riba rirangiye rikaba ritandukanye n'iryo ry'umufarisayo rifite imirongo myinshi ariko rwose sinzi niba ni iyi nteruro yuzuye ni amagambo make cyane mbabarira kuko ndi umunyabyaha dore nta navuze n'ibyo yakoze ibyo ari byo nuko noneho reka turebe amasengesho yabo atandukanye ariko igisubizo babonye ku masengesho yabo na kirahuye kiratandukanye ngira ngo n'igisubizo nyine cyahise gitandukana kuko uriya mukoresha ikoro bibi yivuga ko yamanutse atsindishirijwe kuruta wa wundi kuruta umufarisayo usanga ko watsindishijwe cyangwa se wagizwe intungane niko mu kinyarwanda cyabiri ijambo ry'Imana bivuga uwamanutse agizwe intungane ni wa wundi wavuze ati mbabarira kuko ndi umunyabyaha bitandukanye na wa wundi rero mukoresha cyabikora kuko we nta kintu yari yasabye nta nicyo yabonye gusa yari afite ibyo aratira Imana ibyo aratira Imana atakoze yirinze gukora kandi hari n'abantu babikora akaba ariko hari n'ibindi yakoze ahari wenda n'abantu benshi batakoze nicyo gice ngira ngo ahari wenda byatandukanye ibisubizo byabo urumva igisubizo ku masengesho yabo urumva ko umukoresha w'ikoro yaratsindishirijwe kuko biri yavuga ngo uwo nguwo yamanutse atsindishirijwe umukoresha w'ikoro bivuga ngo ndi rero nawe yabonye ikinyuranyo ariko ukibaza kuki Yesu yaciye umugani kandi akakoresha n'aya magambo yego hari ikintu gikomeye twigeze kuvuga ku mukoresha w'ikoro ariko ari watsindishirijwe ariko tureba n'ayo magambo make yavuze amagambo y'uyu mukoresha w'ikoro ni make cyane ariko yavuze byinshi cyane nubwo ari make cyane yavuze byinshi cyane yabivuze mbese nko mu ncamake nko mu ncamake kuko yaravuze ati mbage ndi umunyabyaha aha wakumva ko rwose nta kintu yavuze ariko yavuze avuze ngo ndi umunyabyaha niba ari kwatura
niba ari ukwatura, niba ari ukuvuga ibyaha bye, wabona ko yaravuze ibyaha byose bishoboka. Yego. Wavuga ko mu by'ukuri yabonye ibyaha bye bidashobora kurondoreka, adashobora kuvuga ati sinshobora kubivuga ngo nzarangize. Yego. None njye mpisemo kuvuga nahuranije ndi umunyabyaha. Yumvise ko mu by'ukuri kubivuga neza atagize na kimwe asiga ari ukuvuga ati ndi umunyabyaha atabicagaguye cyangwa atabidetaye. Iki ni ikibazo rero, wenda iyo dusomye muri Yohana igice cya cyenda ugahera nko ku murongo wa 38 39 katuvuge 39 usanga hari ikintu Yesu n'ubundi yigishije abafarisayo ariko bananuka kubyumva. Yego. Usanga ko Yesu yari yakijije umuntu wavutse ari impumyi, bagenda bamutuka batuka wavutse ari impumyi bati ariko wowe ninde agukijije. Cyakora ikintu yaje kubabwira avuga ati njyewe ibyo mwavuga byose nubwo ntazi byinshi kuwankijije, yego nzi ko nari impumyi ariko nkandeye ubu nkaba ndeye. Nyamara abafarisayo ntibiyemeraga Yesu. Bityo rero uhereye ku gice cya gice navuze cya cyenda uhereye ku murongo wa 39 Yesu yari amaze kuvuga ati mbo njyewe ikintu cyanzanye ni uguca iteka, abareba bakaba impumyi, abatareba bakabona. Noneho Yesu amaze kuvuga atyo ku murongo wa 39 nyine nicyo aravuze ngo ntazamwe muri iyi si no guca amateka ngo abatabona barebe n'ababona bahume. 40 Abafarisayo bamwe bari kumwe nawe bumvise ibyo baramubaza bati mbese natwe turi impumyi. Yesu ntabwo yari ashishikajwe no kuvuga ngo ni impumyi ni ikimuga, ariko yari afite ikintu agendereye cyane. Abafarisayo bahita bitangura bavuga ati none natwe turi impumyi. Umurongo wa 41 Yesu arababwira ati iyo mubi impumyi nta cyaha muba mufite. Yego. Uyu mugani utwereka neza ko uyu mufarisayo atigeze avuga rwose ko ari impumyi, ibyo ntiyigeze abyemera. Noneho aravuga ati iyo mubi impumyi nta cyaha muba mufite. Yego. Ariko none kuko muvuga yuko mureba icyaha cyanyu gihoraho. Kuko Yesu izina rye riravuga ngo azitwa Yesu kuko ariwe uzakiza abantu be ibyaha byabo. Noneho rero uriya mufarisayo niba tugarutse muri uriya mugani nta byaha afite, nta na kimwe yavuze, nta n'icyo yishinja. Gusenga kwe ni ukwihimbaza, ariko uyu nguyu umukoresha bikora gusenga kwe ni uguhimbaza Imana. Yego. Kuko aravuga ati muri njye ntacyo nifitemo ariko Mana nta kindi mbabarira, ni wowe wenyine ubasha kunyemera. Ni ikintu rero ngira ngo mu by'ukuri dukeneye kwigiraho. Dukeneye kwigira kuri uyu mugani w'aya masengesho yombi. Abantu baratekereza bakavuga bati ese gusenga ni ukuvuga menshi ukagira ute, gusenga ni amagambo, gusenga se ni ukuvugira mu mutima. Si ikibazo cyo kuvugira mu mutima, si ikibazo cy'amagambo, ahubwo ikibazo ni icy'uwo mutima nyirizina. Yego. Umutima uvuga uti ese koko ninde wankiza, ese koko hari icyiza kimbamo. Ngirango Yeremiya niwe yagiye avuga ati umutima w'umuntu ushukana kurusha ibintu byose. Yego. Ufite indwara kandi ntiwizera gukira. Ngirango nyine n'ikindi kigaragara muri rasengesho urya ry'umukoresha bikoro ni uko usanga avugamo ibyerekeranye ari ukuntu abantu bakunda kutubwira, bakunda kuvuga bati umuntu akeneye kugira ngo asenge nyine yature ibyaha bye. Hari n'uwakibajije ubushize, hari uwabajije ati ndashaka ko mumbwira ibyo kwatura. Kwatura rero murabona ukuntu uriya mukoresha w'ikoro yatuye bitandukanye cyane n'ibyo dutekereza byo kwatura. Ntabwo twavuga wenda ngo ibye bibaye ihame ryo kujya abantu batura bajye batura nk'uko umukoresha w'ikoro yatuye. Ariko biragaragaza yuko ntabwo yavuze ati reka mvuge ibyaha, buryo umuntu akibasha kubara ibyaha biba bikiri bikeya. Ibyaha wabara ntaba yemera ko ari byinshi mbese. Buryo bavuga ati nuko rero umuntu abaho nuko tubayeho. Aho tuvuga tuti mbo mfite ibyaha iki niki wenda nicyo kikinte ikibazo gusa, kubera yuko bayumva bigenda byarabaye bikeya cyane. Ikindi nyine ku byerekeranye no kuba umuntu wenda ya yakwihana, hari abantu batekereza bati none se ubwo kwihana mu bigize iki? Isengesho ryo kwihana murihinduye mute ko tugomba gusenga twihana ibyaha byacu n'iki byose? Ariko ntekereza yuko nyine nk'uko twakunze kubivuga n'iyo kwihana kwacu kubayeho ni uguhindura imyumvire twari dufite ku Mana. Kandi imyumvire tuba dufite ku Mana igomba gutuma duhinduka mu buryo butandukanye
uburyo bwa mbere nuko niba twakoze ibintu bibi Imana idufasha kugira ngo tubashe kongera kumva yuko itwemera nkuko atwemeraga twaba tujye kwirata ibintu byiza byacu nkuko uri umufarisayo yaragize burya Imana yagombaga kumuhishurira ukuntu kiburya na biriya byose avuga atakoze yabikoze n'ibyo avuga yakoze ntabyo yakoze kwa rebya ubundi hari ikintu kiraha usanga uyu mukoresha umufarisayo yarondoye ibyiza bye bo ariko umukoresha ikoro we ntiyashoboraga kurondora ibi bibye yego none ikindi waruvuze avuga ati kuko akwihana byasengisha uryo kwihana hari ikintu rikora guhindura imyumvire yacu ku mana ariko nanone burya bihindura imyumvire yacu kuri twebwe ubwacu yego buryo usanga ko buriya umufarisayo yarakeneye guhindura imyumvire ye kuri we nicyo buryo umukoresha ikoro yabonye yabonye ko ari umunyabyaha wo kubabarirwa undabona ko ari umukiranutsi wo kwijyana mu ijuru akagerayo n'ibikorwa bye yego ndumva wenda ari icyo ngicyo nyine twari tugiye kuvugaho muri icyo kigisho kibyerekeranye no gusenga na nuriya mugani twigiyeho cyane wenda sinzi niba ari ikindi wakongeraho tukaba twasezeraniye abantu ko turi butange umurongo igihe kirenze icyo twawutangaga kugira ngo abantu wenda tubashe kuganira kuri iki kintu cyitwa amasengesho cyane nimugoroba twashoje hari abantu benshi bahamagara uyu munsi rero reka tubibutse umurongo wa telefone yego ndetse n'uwo bari bwoze koherezaho ubutumwa bugufi noneho tuze kwakira ibibazo kuko ejo tuzatambuka ikindi cyigisho yego umurongo wa telefone ni 25 75 33 8 33 8 hanyuma abohereza ubutumwa bugufi nabo yego bashobora kubwohereza kuri 07 50 28 89 83 yego ubwo bari hafi mu kanya gatoya turahita tugaruka tubakire yego se wegereye telefone ye byaba byiza ayigabanije cyangwa akabayifunze radiyo wegereye radiyo rakoze halo mwiriwe neza ni nasaba inyaruguru yego
ntago tubashe kumvikana. Ndumva. Hello. No kubipa. Bo twibutse abantu nyine ko noneho nubwo dutanze umwanya nyine bagi babikore vuba. Kuko bashobora gushituka nyine n'ubundi igihe kirangiye. Yego. Hello. Hello, mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru yanyu. Neza. Numvise icyigisho cy'ubuzima. Numvise bariya bagiye gusenga bombi. Numvise kiriya gitekerezo cy'abana bo mu rugo. Uriya muntu wagiye gusenga yirata imirimo ye. Noneho haboneka n'uriya wagiye gusenga. Yibutse n'abantu mu buryo bamuvuga, yibutse nawe ibyo akora mu mirimo ye n'ubwe uko ari. Atangira gusaba imbabazi. Hari icyo mbona rero uko twatangiye kwiga mu matorero yacu twabayeho. Twize bihabanye ntitwigeze twiga iriya mana yabaga hejuru y'amazi. Twongere twige n'umuntu amaze kuremwa n'uburyo yononekaye. Dutangire tumenye uburyo twatangira kwiga imana yacu. Igihe twagira ubuntu twavutse bwa kabiri cyangwa twageze mu butungane. Yumvisha ko ari cyo gihe twatangira kumenya yuko tubasha kugira uko dupfa. Ok, numva hari itariki bazatangaga. Numva ari nk'inyunganizi. Halo. Ngira ngo twasoma ariko n'ubutumwa. Hari abantu bari kohereza ubutumwa bugufi, twasoma tugatangira kubusubiza. Uwuje kuri telefone tukamwakira na dukomeza. Yes, hari umuntu uvuga ngo none ko Bibiliya ivuga ngo biragoye ko umukire yinjira mu ijuru kurusha ingamiya, none ni iki Bibiliya yita umukire? Ariko si iki cyari mu murongora, ndumva kitari kirimo ibyo twigishije uyu munsi. Ahubwo hari undi wavuze ngo ariko ubundi kwiyiriza mwabivugaho iki mwebwe? Arashaka kugira ngo tuvuge ku kwiyiriza, ariko ndumije twari twanakivuzeho. Ngira ngo twari twabivuzeho, ariko kandi bo kwiyiriza ubusa twasanze ko Imana itumva abantu kubera ko biyirije ubusa. Kwiriza ubusa byagiye biboneka no muri Bibiliya, ndetse n'uyu mufarisayo tumaze kubona yarabirase. Yego. Ariko nubwo yabirase ntabwo imukosheye ko yigeze avuga ko yigeze. Nta bintu ubundi, nta rutonde rw'ibintu byiza yakoreye Imana ngo ibone imutsindishirize. Yego. Ubundi byagombye kuba ari isomo ahubwo kuri twebwe. Ikintu uyu muntu yavuze nuko yemeye gusa ko ari umunyabyaha. Nta kindi. Ubundi aratsindishije. Ngira ngo ni nacyo Yesu yaravuze ati niba mwemera, njye naje guca amateka kugira ngo abatareba babone, abareba babe impumyi. Abafarisayo bati natwe turi impumyi, kuko bari bishyize muri wa murongo w'abantu badashobora gutsindishirizwa. Yesu arababwira ati nimwemera ko muri impumyi, icyaha cyanyu gikura kivaho. Ariko niba mutemera ko muri impumyi, mu yandi magambo niba mwemera ko muri abanyabyaha, nicyo cyanzanye. Niba mutabyemera, icyaha cyanyu gihoraho. Ndumva ari ibyo bya Ana. Mwihangane mugabanye radio, ntabwo dushobora kumvikana ubwo. Ego, mwiriwe. Mwiriwe neza. Twizeyimana, nanjye ndi mu majyaruguru. Ego. Nagira ngo nanjye ntange igitekerezo ku ijambo ry'Imana. Uwo yagiye. Ndumva biri kugarukira hagati, sinzi impamvu. Sinzi niba ari ikibazo cya rezo cyangwa se cy'amafaranga. Halo. Halo. Yego. Mwiriwe se. Mwiriwe neza. Ni kubuntu butangaje. Niho. Ni ukuri pe, ndashima Imana kubw'ibyo biganiro. Yego. Nitwa Jean de Dieu, ndi kubw'Imana ndi Nyabinoni. Mu majyepfo. Nibyo twari tubikeneye rwose kugira ubumenyi nk'ubwo ngubwo, nubwo twagiye dukurira amadini, ariko burya ngira ngo twari tuguriyemo abafarisayo. Yego. Kuko umuntu yarataga imirimo ye akavuga ati ibyo byose kumva wajya mu ijuru bikesheje imirimo yawe, ariko njye maze kumenya ko njye nari umutindi wo kubabarirwa ariko ntabizi. Kandi na niba umunsi wa none niyumva mu bukene, Imana ibahe umugisha. Urakoze cyane. Ndumva twasoma indi mesaje, wenda ngo ufite akabazo k'amata. Hari uwavuze ngo icyo kwiyiriza ubusa, ariko ndumva hari tutari twanakivuzeho. Icyo kwiyiriza ubusa twongeye kukigarukaho hejo, twavuze yuko nk'uko aramaze kukivuga, kwiyiriza ubusa bidatuma Imana itwemera, bidatuma n'ikindi icyo ari cyo cyose, hari fave, nta favere biduha imbere y'Imana rwose. Umuntu wiyiriza ubusa niba yumva yashonje ntajya arya, nta kibazo kiri. Hari ukuntu umuntu yiyiriza ubusa
kabona nyina ashaka yuko koko Imana ibibona akumva inzara yamwishe ariko agakomeza agashiniriza ngo agomba kurangiza umunsi ngo niba ariye ngo ubwa babyishye ngo niba nyamaze ku buryo abantu bava baterega n'ubundi amasengesho yacu ntabwo ari kumvirwa kuko arimo abaje bariye murakumva ari bubi nkomye amasengesho abandi ikindi ntabwo rwose kwiyiriza ubusa ari ihame ririho bya Yesu yageze agaye uwo muhango kuntu abantu bari barahugize nabi baravuga ati abasangwa ntibabasha kwiyiriza muri Matayo gice cya 9 ngo maze abigishwa ba Yohana baramubaza bati ni iki gitumye twebwe n'abafarisayo twiyiriza kenshi nyamara abigishwa bawe ntibiyiriza ubusa abigishwa ba Yesu ntago bigeraga bigiriza ubusa nubwo ari umuntu ari wita damagara akatubwira ati Yesu yarabwiye ngo bene ntakizwa n'ikindi akizwa no gusenga no kwiyiriza ubusa ariko Yesu arangije amukiza atiyirije atanasinze nta sengesho avuze nta nubwo yiyirije kuko yahise amwirukana wenda wavuga uti yarivugiye mu mutima isengesho ariko kwiyiriza ntiwakwiyiriza mu mutima ngira ngo kwiyiriza bakuvuga bari umubiri mbo iryo somo naryo tugomba kuryiga nyine ukwaryo ariko hano haravuze ati Yesu arabasubiza ati abasangwa ntibabasha kugira agahinda bakiri kumwe n'umukwe ariko iminsi izaza ubwo umukwe azabavanwemo nibwo baziyiriza ubusa ubwo rero niba tukiri kumwe n'umukwe ntituziyiriza ahubwo tuzarya ngira ngo urakoze cyane ariko hari n'ikindi kintu burya abantu bavuga kwiyiriza ubusa hari ikindi kintu nge numvamo burya batekereza bavuga ati iyo twibabaje iyo tubabaje umubiri n'ubwo ngo iyo tubabaje umubiri mwuka tugeraho cyangwa se iyo tubabaje umubiri Imana nibwo hari basha kutugeraho ngo ibyo bintu ubona ko bifite isoko mu gipagani aho abantu bajyaga bikebagura kugira ngo ikigirwa Imana kibashe kubumva yego ntabwo rero Imana dusenga ari ukwiteye ntabwo ari byo rwose ngira ngo twakomeza tugatambuka hello hello yego anyuze muri inda de gracias yego tewe wagabanya radio ariko eh sasa iki kiganiro ni cyiza nanjye cyamfashije byahatari ndahantu ngenda mu kwa feri ariko noneho bumvise abo bantu babiri bari bagiye gusenga ariko noneho burya ubundi bibiliya iravuga ngo ntitukage ikiruta ibindi byose ntagaruka abantu batwemera ahubwo icyiza ni uko amazina yacu twakwibaza ese amazina yacu yanditse mu gitabo cy'ubugingo sasha rero tujye dukora ibyiza kubera ari ngombwa ntitugakora ibyiza kugira ngo twemerwe icyo ni cyo gitekerezo cyanjye murakoze murakoze nawe navuze ngo wenda tujye twibaza ko amazina yacu yanditse mu gitabo cy'ubugingo ahubwo yishimira ko izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo nicyo Yesu yavuze temwe kwishimira ko abadayimoni babumvira ahubwo mwishimira ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo atinye kuvuga yuko izina rye ryaba ryanditse wenda mu gitabo cy'ubugingo aravuga ati ahubwo twibaze niba amazina yacu yanditse mu gitabo cy'ubugingo ibyo bintu ntabwo ari n'ikintu cyo kwibaza ahubwo tugomba kwishimira ko amazina yacu yanditse mu gitabo cy'ubugingo yego reka dusome ubutumwa bugufi haruvuga uti ati fita akabazo k'amatsiko Yesu ko abafarisayo bamubwiye amategeko yemera ko abantu batanga umusoro arabasubiza ati mufite iki bamuzanira igiceri ibiceri bo bo kugira ngo abantu nta kibazo yashyizeho ikibazo kirahari aravuga ati yavuze ko nyine bya Kayisari ngo bagomba kuba Kayisari by'Imana akabiye by'Imana none aravuga ati iby'Imana Yesu yavugaga ni ibihe eh nicyo kibazo abaje nicyo kibazo mbese afite cyo kuvuga ngo mbese ngo iby'Imana ngo ni ibihe ariko abaza kino kibazo yarakwiye gusoma neza usanga ubundi ni umutego ubundi banabivuga neza ko bashaka kumugerageza kubera ko bashaka kumuteranya bo n'abaroma bo bwabo ni uwo mugambi bari bafite bakavuga batereka tuze kureba arahaza guhakana umusoro barabamubonye navuga ko nawemera natwe turabatumubonye nabaye umugambanyi noneho bituma rero Yesu avuga ati ok ubundi mukoresha icyo mufite ni igiki aravuga bati mukinzaniraho bati siki ni igiki kiriho ifoto ya neti ni ya Kayisari arababwira ati noneho ibya Kayisari mubihe Kayisari n'iby'Imana mubihe Imana Yesu yarababwiye ko mu by'ukuri babuze ikintu basubiza hagataho kuko icyo bashaka aravuga ati ntimugatange umusoro noneho abaroma bamubonye nanavuga ati muwutange
noneho bati abayuda bari banabo bamubonye ariko ikintu yavugaga ntago yaragendere kuvuga ati by'Imana nibi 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 ehubwo cyashaka kuvuga avuga ati mu mutego wanyu ibya Kaisari mu bya Kaisari nta mafaranga y'Imana ubu ndaba hello hello ehangano gabanye radio rwose nibuhamagaye aha kuna abantu bashaka kwiyumva okay mufite akabazo kamatsiko kiratwa tumaze kugisubiza ni kimwe na kiriya cyo yavugaga ati ariko ibyo iby'Imana Yesu yavugaga ngo nibihe bo hari n'ukuntu banatekerezaga ariko burya kwenda nacyo tukigarukeho hari ukuntu batekerezaga ko bashobora gufata ifeza bakavuga riga nubiriho barantu baravuga bati impoza nimba hari cyo bita amafaranga y'Imana Imana yigeze ikora amafaranga amafaranga y'Imana baho amafaranga nayo Kaisari tugomba no kwereka Kaisari ngira ngo twakomeza hari niba hari isobanukirwa yabyumvise hello hello yego mwiriwe mwiriwe neza yego n'ukuri rwose ibintu byanyu byatunezeze cyane twari twarabashwe ibintu by'amadini ibintu bijyanye n'icyatumi bijyanye no kwiyiriza ubusa mbese abatiyobora bakumva ko niba utiyiriza ubusa utari umukirisitu ibintu mbese ni ukuri mujye mukomeza mutwigishe mudusobanurire ukuri turabashima cyane sawa murakoze cyane ngira ngo mubwire nabo babigisha yuko nyine babi nabo bamenye ubwo butumwa bwiza kuko nabo barabukeneye hari igihe rero ibyo babaha kuko ari byo bazi ikindi icyo kintu waruvuze ntidukwiriye no kubaciraho iteka hari uko nabo ariko abyumva ari nabo byemera babiyanze kuko kubaho ubwo buzima ni ubuzima bubi cyane ubundi nibwo buzima bubi bubaho umuntu yabasha kubaho ubwo gushaka kwemerwa imbere y'Imana akabona ntibigerwaho agahora abona hari icyo abura imbere y'Imana nubwo abantu baba bamusingize ariko ubutumwa bwiza ni igisubizo reka twakire umuntu halo halo yego mwiriwe neza itwa Alexin Imana yaho umugisha mu biganiro byanyu noneho bajya mu munyunganire niba mu isezerano rya kera ab'Ineneve bari ijuru se bagasenga noneho tukareba igihe Hezekiya noneho nawe yahindukiraga akava ku buriri bwe agatakambira Uwiteka ni ukuvuga ngo muri make hari icyo yakoze habaho ibihinduka noneho nukagira ngo wenda mube mwabihuza noneho mugigeze gusobanurira ejo wakurikiye ikiganiro naragikurikiye urakoze noneho ndumva wenda ku kibazo nyine abajije cya binini we na Hezekiya bwa mbere icya Hezekiya twakivuzeho cyane twerekanye ukuntu rwose Hezekiya yarakeneye guhinduka gusenga igihe Imana yinjiye muri kiriya kiganiro cyangwa se yinjiye muri rura rugendo rwose kugira ngo ibashe gufasha Hezekiya cyane no ku myumvire yari afite ku Mana itari myiza twabonye neza ko hari imyumvire yari afite ku Mana itari myiza yabwiraga ko Imana yibagiwe ibyiza bwe arayibwira ati Mana ibuka rwose ko najyaga ngendera imbere yawe yongera kwibwira ko Imana ishobora kuba iri kumubeshya ku buryo n'igihe yamukijije yaravuze ati ntabwo ibintu abyizera sinapfa kubyizera ati nimpe n'ikimenyetso kandi ntime n'icyoroshya ahubwo impe gikomeye ngira ngo Hezekiya twagaragaje neza ko yari akeneye guhinduka cyane gusumba uko yahindura Imana kuko nta n'ubushobozi afite bwo guhindura Imana ahubwo Imana ntihinduka uko yari iri ejo niko n'uyu munsi iri nta n'ubwo rwose ntitukanatekereze yuko igira byacitse iyo tugize ikibazo kuyumva ibintu byayirenze hari umuntu nigeze bwirane ariko uzi yuko Imana buriya ntago igi babara cyane ngo kubera ko nahuye n'ikibazo nanabwo aravuga ati busi Imana yabigukunda ndagenda mbaza ariko ubwo tekereza dufite Imana nayo igivuga ati Imana yanjye we busi ndabigenze nti ubwo si Imana yo yaba ari Imana kiko byazayobera mu minsi mike Imana ibikomeye Imana irakomeye kandi Imana ibizi byose kandi Imana ibihagaze ahantu hamwe ntihinduka nta n'igicucu cyo guhinduka igira kumva rero ko Hezekiya yayihindura tugomba kumvira isomo tukumva ariya masengesho ya Hezekiya bo nkwima Imana yarayemeye kubera yuko igomba kwemera uwo muntu yemeye uwo muntu ibyo tuvuga byose irabyumva reka Imana yiratwumva aho tuvugira nta kibazo igira cyo kumva umuntu ku murongo avugiraho abini niwe nabo nta nubwo ari Imana yababwiye ngo
nimugende musenge kuriya mwambara ibigunira mugire mute ahubwo nuko bumvise bagomba gusenga ariko haracyari kibazo jandamu barabyose icyo ikibazo mvuga ndi gukunda kukigarukaho ndavuga ko abantu hari ingero tugenda tugafata muri bibiliya tukabona ko ibyo bintu nubwo bya bara amafuti tubyigana kandi koko baraguye mu mafuti ni mugo buryo bwose bugufi nashaka kuvuga hari gero ubona n'uyu mukoresha bikorose ntihirije ubusa kabiri mu cyumweru ariko ntabwo Imana yigeze ibishima amasengesho yakoze ntabwo Imana yigeze yashima yenda twatambuka hari umuntu uvuga ati kwisengesho ry'umunyabyaha kwisengesho ry'umunyabyaha ari kizira ku Mana mwabivugaho iki hari ikintu nyinshi bara kumusubiza mu buryo bwahuranije tugendeye ku rugero twatanze mu gitekerezo cyo muri bibiliya burya navuga ngo ubundi umunyabyaha ni umuntu utemera ko ari umunyabyaha wenda yakumva ko bisa naho bijishije ariko Yesu yivugiye ngo niba mwemera ko muri impumyi icyaha cyanyu kikurwaho nta cyaha mufite niba twemera ko turi abanyabyaha nta cyaha dufite ariko niba tutabyemera nk'uriya mufarisayo uratubutungane bwe icyaha cye gihoraho bityo rero ngo ngiye nayo masengesho ndivuga aya ngayo uyu mufarisayo ni ikizira ku Mana kandi kigaragara umukoresha w'ikoro yamanutse atsindishirijwe undi siko byagenze undi aravuga ati mbo mudufashe mu by'ukuri niki umuntu yakora mu gihe hari icyaha cyamwizingiyeho ugahora uzi ku isaha n'umunsi utazi ushobora kukigwamo kandi utabiteganije kugira ngo wamusubiza bo ndumva rero kugira ngo wenda tumusubize neza yaba niba yarakurikiye ibyigisho twatanze mbere byakaba byaramufashije ariko si ubwo niyo yaba atarakurikiye ariko ubwo turamusubiza aravuga ati ni iki umuntu yakora kugira ngo akire icyaha cyamwizingiye akavuga ati isaha n'isaha ndakigwamo ntago uriya muntu ari kure y'ibyo agakiza niko umuntu imwe yigeze avuga ahubwo na buri ikindi kibazo nibaza kuki ashaka gukira kiriya kintu cyamwizingiyeho namara kugikira buriya ari kuvuga ati ndaba mbaye umukiranutsi iriya myumvire niyo akeneye gukira bwa mbere akeneye gukira imyumvire afite yo kuvuga ati wankize iki kintu nicyo kintu cyamboshye nicyo kintu cyangize imbata ngikize naba mbohotse ntago ari kubona iby'ububata bwe mu kibazo cy'umuntu uwo yabaye we wese ububata bwe bw'icyaha ahubwo arabibona mu bikorwa bye rero ntabwo ashobora kuzakira kiriya kintu mufite inkuru mbi ko adashobora kugikira agifite imyumvire yo gushaka gukira ikintu kugira ngo abe none habaye intungane cyabikora mufite inkuru nziza niyemere yuko icyo kintu yagikize nubwo agifite akikibonaho n'isaha ashobora kukigwamo nagenda abwira Imana ati ndagushimira yuko wankijije iki kintu niba yarumvise ubutumwa bwiza ubundi abeho rwose avuga ati iki kintu naragikize nta kibazo ngifite cyacyo impamvu yose y'iriya ntambara azahoramo bishobora yuko iriya ntambara yanafite ituruka ku Mana kuko Imana ntabwo ishobora kwemera yuko ageraho avuga ati none ibintu narabitsinze ibintu ni sawa ahubwo buri gihe cyose tugomba kubaho kubaho kwacara Kristo niba yumva koko kiriya kintu nagikira azaba abaye umukiranutsi ntabwo Imana izamwemerera ko agikira ngira ngo none twakomeza rero twakwakira kuri telefone alo nagira ngo musobanurire aho nasomye mu byakuze n'umwa aho abigishwa biyeje ubusa bagasenga bakarobanura bari nabo na Pahuro bakabohereza yego ahari kwiriza ubusa byaba ari icyaha ntabwo aricyo twavuze batubwira n'uwo murongo tukanawusoma yagiye oke ngira ngo ntabwo twavuze ko kwiriza ubusa ari icyaha oya ntacyo twigeze tuvuga pe numva yabatugeze nabaza ari hari undi muntu wanditse reka twakire umuntu kuri telefone alo alo yego ni Joni bakundukize ku ruheru yego agira ngo mbabaze ari uwo mukoresha w'ikoro ni uwo mufarisayo ubwo bahavuye bamenya igisubizo cyabo oke ndumva twarakoze cyane nawe urakoze Bibiliya ivuga yuko nyine ari umugani Yesu yaciye kandi uwo mugani warangiye yerekanye utsindishirijwe uwo ari we ko ari umukoresha w'ikoro niko twasomye imirongo iheruka ya 12 11 na 12 havuga yuko watashye atsindishirijwe
ari umukoresha wikoro. Icyo gisubizo yese aragitanze. Ariko nanone jandamu wenda tubivane mu mugani tubizane mu bintu. Hello. Bo, amakuru. Makuru ni meza. Andi mu majyaruguru. Icyo muvuga ni ukuri, ariko hari akantu kamwe numva mushaka guca abantu intege. Ahangaha mukwiriza ubusa Yesu yaravuze ngo ngo ngarike igihe kizaza ubwo umukwe azabavamo kizaza ngo baziyiriza ubusa. None se siyashakaga kuvuga igihe yari azamutse agiye mu ijuru ariho baziyiriza ubusa nyuma yaho amaze gutandukanywa nawe? Ese ko muvuga ngo kwiriza ubusa ntacyo bimaze, ntabwo mwamushaka guca abakristo intege? mwebwe mwumva bimaze iki wenda niba atari ibanga kugira ngo abe aribyo dufatiraho? Ejo mwaravuze yuko mbese gusenga dusubira mu magambo nako nari ndakababwiraho. Iyo ukundanye n'umuntu wumva mutatandukana, none se gusenga wiyiriza ubusa bishatse kuvuga kugumana n'umuntu ukunze cyangwa se n'Imana yawe ntiwikunda? Bikamara iki waravuga bani yamwumvise neza aravuga ko nyine bituma umuntu abasha kubana n'Imana hari bakagumana ku buryo nyine yumva wenda ko uhagurutse ugiye kurya hari waba utandukanye nawe. Ngira ngo uci kivuga ikindi nyine yavuze kinye aravuga ati ubwo ngubwo umuntu umukwe yadukuwemo. Icyo cyo ni ikintu kishobora kuba ikibazo cyane, twumvise ko umukwe yadukuwemo, kuko Yesu kuba yarasubiye mu ijuru, kuba yaragiye mu bwiza, ntago ari ikimenyetso cy'uko yadukuwemo, ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo noneho atwinjiremo, twivangemo, tube umwe nawe. Kuko Bibiliya igaragaza neza ko igihe Yesu nyine yari ari mu isi yari afite imbibi zamukumiraga. Yashoboraga kujya Kaperinawumu akabavuye i Galilaya. Ubwo ab'i Kaperinawumu bakamubona, Galilaya ikamubura. Akava i Galilaya wenda akajya i Samariya. Ubwo i Samariya bakamubona, Yerusalemu ntimubone. Yesu agiye mu bwiza, hari ikintu gikomeye cyabaye. Ari hose icyarimwe, ari mu bantu. Ntabwo rwose dukeneye Yesu cyane wo mu butumwa bwiza bwa Matayo na Mariko nk'uko dukeneye Yesu wahindutse umwuka. Bibiliya iravuga ngo aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Umwami ni umwuka, aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Urwami rw'Abakorinto igice cya 3:17. Kristo rero Paulo yongeye kwandika aravuga ati Kristo uri muri mwe kubw'umwuka mwahawe. Abaromi igice cya 8:10. Ntabwo Kristo turi kure rwose, ntabwo yadukuwemo. Ariko tunabyumve Yesu agiye kugenda yaranavuze ngo yaravuze ati ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka. Arangije n'igihe yajyaga mu ijuru aravuga ati ariko simbasize nk'imfubyi, ahubwo mbasigiye mwuka wera umufasha kandi muzahorana. Ntabwo rero Yesu yigeze yivuguruza, nta nubwo yigeze avuga ngo ndabasize nk'imfubyi, oya turi kumwe nawe. Hari umwanditsi umwe nibuka witwa Wacumanye Nini, we wigeze yandika aravuga ati rero ntago nkeneye Yesu rwose wo mu butumwa bwiza. Arangeza aravuga ati mfite Yesu tubana, undimo tugendana, ku buryo nta n'ubwoba bwo kurimbuka mfite. Kuko niba byashoboka kuko narimbuka, ubwo Yesu ndimo nawe yaba arimbutse. Ati rero nta kibazo cyo kurimbuka na kimwe mfite icyari cyo. Kumva ko Yesu aturi kure n'ikindi kibazo gikomeye. Undi ati ndi inosa, ibiganiro byanyu ni byiza cyane. Hari uwavuze ati ariko gutura amaturo no gusenga uhigira Imana imihigo byaba bifitanye isano? Ni Kalisa Nyanza. Ndumva wenda gutura amaturo no gusenga uhigira Imana imihigo ntago ari ibintu numva byaba ari bimwe. Ari ugusenga no gutura amaturo akaba no guhigira umuhigo Imana, ndumva utabifata ngo kimwe n'ikindi. Oya, ariko hari ikintu wigeze kuvugaho, hari umuntu washubije yabazaga ibintu byo gutsindishirizwa ku mukoresha w'ikoro ngo mbese bavuye ngo babimenye. Ariko hari ikintu nyinshi kuvuga, niba twatsindishirijwe n'ubuntu bw'Imana, hari ikintu Bibiliya ivuga mu Baroma igice cya 5. Abaroma igice cya 5 umuntu ufite Bibiliya yaharambura, njye numva rwose umuntu ashobora igihe atsindishirijwe arabyumva, arabimenya. Yego. Kubera ko niba atari ikintu ariko umuntu ari kwihangamo. Kubera ko hari ikintu Bibiliya ivuga mu Baroma igice cya 5.
ikintu cy'ingenzi cyane haravuga ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe n'ubuntu kubwo kwizera dufite mbese n'umurongo wa mbere yego haravuga umutwe w'amagambo ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana dufite amahoro ku Mana hari n'indi birakomeza uzabishaka azabisome ngira ngo ikintu nyine akeneye kumenya ko yatsindishirijwe ntakeneye kujya ku musozi ntakeneye ikindi cyindi akeneye ko gusa amenya ibyo bintu ibyo bintu bikamubatura ndati ndinosa ibiganiro byanyu ni byiza cyane none nkaba nifuza ko mwampa umwanya namu busobanuro bwagutse mu isengesho bw'isengesho par reference de la Bible none kubasengera ibiryo ngo Imana ibyeze byo byaba bifite ubuhe busobanuro ese umuntu yasengera ibiryo mbere yo kubirya cyangwa nyuma yo kubirya murakoze kandi dukomeze kwishimira agakiza twaboneye muri Kristo ndumva ari ikibazo nyine yabajije kirekire ngira ngo amasomo yose twarayasomye ya Bible sinzi niba ashaka ko tuyasubiramo ariko wenda kuki ibiryo yavuze isengesho ryo kweza ibiryo no kugira ute bo nibyo koko Paul yavuze ati byose byizwa no gusenga ariko naiba tusenga isengesho ryo kugira ngo Imana ngo ihumanure ibiryo ngo ibikuremo amibe bikuremo inzoka n'ibiki byose biba birimo ntago byo by'Imana ndibaza ko ibyo ngiye by'Imana itabikuramo ntabikuramo nge nibwira hari ko hari abantu hari cyo twigeze kuvuga twakwisengesha hari nk'ibice birigize ari uburyo bwinshi tukabonye uburyo umufarisayo yasenze tukabonye uburyo umukoresha yakore yasenze ni usenge usengera ibiryo ushobora kuvuga ati Imana ushimwe ko n'ubonye amafunguro ibyo ni isengesho nge niko nabyumva kuko nchatse kumunyuza namubwira nti reka uzafata ibyo kurya bo ubuse nkizemo acide ukavuga ngo Imana ibyeze wabirya nibiri cyo bigutwara oya no kubyeza rwose ntago ibiri abintu Imana iza gukuramo imyanda ngo dore maboko yabitetse yarariho imyanda ara nta mibe twakongera kurwara kandi turya dusenza ariko usanga mu bihugu byacu buri gihe abantu bose barwaya zamibe zenda kwica abantu ikindi abantu bo mu bihugu biteye imbere ntibarwara mibe buri Imana yabayumva amasengesho yabo kusumba twebwe abantu nibagira isuku bagire ibyo kurya ibintu bitunganye ndibuka hari impaka zigeze ziba mu idini rimwe abantu bavuga bati guteka amazi ni icyaha kubera yuko bituruka ku kutizera umuntu abagaragaje ko amasengesho nta mbaraga afite zo kweza ibintu rwose ibyo bintu ntabwo ari byo tujye tunywa amazi atetse ibyo gusengera ibiryo Imana ngo byiza ahubwo abari twe wenda yeza nicyo twavuga naho ibyo kurya byo ubundi ngo kubisengera mbere yo kubirya cyangwa nyuma yo kubirya ushatse babisengera rwose utarana biteka cyangwa ukabisengera wamaze kubirya hari igihe umuntu yigeza kubita umwana ngo nacire ibiryo ngo abiriye batarasenga ibyo bintu birimo ubupagani bukabije cyane ntabwo ari ibintu biri byo pe ibyo byo kuvuga ngo ntabwo ngo yamaze no kurya ngo ntimwongere gusenga bisa naho umuntu yaragiye gusenga kubera yuko umuntu atararya nkaho nyuma yo kurya usenze isengesho ritakumvikana nanjye mbona kwatura nge ntabyemera neza kuko umuntu wibuka ibyaha bye ubu ntaba ari umunyabyaha kuko handitswe ngo n'intungane bwira 17 na sindabona rirasoma muri Bibiliya cyabikora iryo ntaryo nzi Bibiliya aho nayisomeye hose numva rirasoma ritari muri Bibiliya suko ntararibona nuko nzi ko ritarimo ahubwo kwatura yatanga nawe umurongo kwatura nyirizina nuko twigishije umuntu yaravuze ati mgirira imbabazi kuko ndi umunyabyaha uriya yari yatuye ntacyo yarashigaje ntacyo asigaje inyuma nicyo twavuze naho umuntu bitandukanye ariko wenda jandamu bitandukanye no kuvuga ngo Mana mbabarire kuko wenda ndi umusambanye burya yivuga ngo ndi umusambanye hari ikindi kintu uvuze uvuze atari ko sinica niba ari wagarukiye uravuga uti sinica niba uvuga uti Mana mbabarire ko mbeshya uravuga uti ariko ubundi nubwo mbeshya sinsuzugura yego ku buryo niba uvuze nk'ibyaha bitanu hari ibindi bintu uvuga uti ibyo utavuze ubushimangiye neza ko mu byukuri ibyo ngibyo wabikiranutsemo yego bityo rero hari ukuntu uvuga uti none nakiranutse 50% wenda asigaye indi 50 cyangwa 60% nkiranirwa 40 nicyo cyakindi umuntu ahora mu rugo ruziga ashaka kugira ngo yuzuze nicyo kibazo rero gikomeye cyane okay undi yavuze ati hari
abantu benshi babi Kigali baza mu ngo z'abantu bakavuga ko Imana bavugana n'Imana hanyuma bakavuga ko bababwira ibizababaho abo bantu mwavugaho iki ngira ngo ntago biri mu kigisho cyane twavuzeho cyane twavuze ku by'amasengesho yarabamerutse gusengera numva hari gushimwa uburyo bakoze mu cyumweru abatandukaniye he n'abafarisayo okay niba bari bari mu gushima imihigo yabo bagezeho nta kibazo ndumva birimo ikibazo ni ukubishima imbere y'Imana bavuga bati kumva ko hari uburyo bibatunganije kugize umutoni imbere y'Imana ni Clementine ndabasaba ko mudusengera ku bw'ikigeragezo cy'amagambo kimazemo imbaraga nimumfashe murakoze Imana ibahe umugisha uravuga ngo umutubwiye ngo ndi muri Nyabihu ndi umuririmbyi okay uriya muntu akaba afite ikigeragezo cy'amagambo avuga buriya avuga amagambo menshi akavuga ati tumusengere ariko nicyo turi kuvuga turavuga tuti wenda ubwo urumva ko ikibazo afite ari ukuvuga amagambo menshi ubwo ibindi arumva ko yabirangije ntabwo ari byo ntabwo ari byo ni ukuvuga ngo yewe urumva ko ari ikibazo kimwe ubundi icyo ngicyo gikemutse ahita avuga ko ari intungane niko ubundi atekereza icy'amagambo menshi kirangiye akeneye kumva ikibazo cy'icyaha kiriya kibazo kandi reka mubwire inkuru itari nziza yuko kitazakemuka kugeza igihe asobanukiwe n'ikibazo cy'icyaha akamanika amaboko kiriya kintu ari kurwana nacyo ndahamya ko gituruka ku Mana ngo umushonji hari umuntu watanze neza nziza cyane aravuga ati umushonji bamushyize muri sitoke y'ibiryo yaba gisaba iki ko twashyizwe muri kirisito urimo imigisha yose tinoswaride ndi Nyanza ibusoro ndumva ariko hari n'uyu muntu nyine uvuye amagambo mugani hari ukuntu wenda yafite ikibazo wenda cy'amagambo avuga cyangwa se cy'amagambo bamuvuga usanga kuko ni Clementine n'umukobwa usanga hari ibyo bibaho rwose akwiriye gutuza ibyo abantu bavugaho bazahora bivuga kugeza isi irangiye okay aravuze ati mwatubwira aho muteranira okay kuko ibyo muvuga ari ukuri pe aratekereza yuko wenda buriya tubivuze kubera tubikuye kubera aho duteranira ashaka nawe kuzaza guteranirayo okay ndumva hari wenda twazamusubiza nasanga ntaho dugira duteranira buriya biragenda gute ariko duteranira na ubuse ntitwateranye okay duteranye ndumva twateranye aha reka tumubwire ariko duteranira cyane ndumva atari ikibazo duteranira ahangaha kuzageza kwa gatanu tuzaba turi ahangaha mu masaha kuva saa mbiri kugeza saa tatu hari n'ahandi duteranira ku maradiyo ngira ngo nibyo byoroshye kuko ni hari muri Nyabihu yazatugeraho bimugoye okay ariko duteranira no ku Isango Star kuva kwa gatandatu no ku cyumweru kuva saa moya kugeza saa mbiri kuri contact nawo hari igihe tuhateranira ku cyumweru kuva saa kumi n'ebyiri kugeza saa moya cyangwa se bigakomeza bikageza saa mbiri ngira ngo aho ngaho hamufasha mutubwire icyigisho cy'ejo turaza kukibabwira ese mwahitishije ikiganiro kivuga ku by'Imana dukoreye abavuga ko byuzuye baregwa abavuga ko byuzuye baregwa ko bigisha ko ari abigisha intumwa ziye okay n'ikindi kibazo ndumva hari twasoreza kuri izo ngizo ndabona n'amasaha agiye wenda twakugira umwe umwe birashoboka niba hari umuntu ari kuri telefone alo yego wa murongo mwambaje ibyo kwiyiriza ubusa nabubonye byakuzwe n'umwe cya 13 ku murongo wa kabiri ndumva mwahadusomera hanyuma ukadusobanure okay ndumva reka tumusezeranire ko ariko ejo twagihera alo yagiye okay yaravuze ngo 13 ku murongo wa kabiri kibyerekeranye n'ibyo kwiyiriza ngira ngo ariko n'ubundi ntabwo twigeze alo mwiriwe neza hari umuntu wavuze ngo umukwe yaragiye kubakurwamo akibagiza ko Imana yavuze ko azitwa Emmanuel Imana iri kumwe natwe yajyaga he kandi ari muri twebwe ndagushimye cyane iyo niyo nama namugiraga ko tuzaba ari kumwe natwe kandi tuzagumana nawe kugeza igihe tuzagira mu ijuru no mu bwiza nkawe arakoze sawa murakoze alo
Reka dusoze mu byukuri ngira ngo hari kireta turayangaha. Reka dusoze dushimira abantu bose twabanye. Uyu muntu ariko twamusezeranye akiri somo twazarihera hejo. Hari ikibazo? Okay, twazagiheraho kubera ko iminota tubona yashize. Aratwihanganira. Reka tugushimire rero wabanye natwe, tugushimire inkunga watugerejeho kandi mu byukuri turashima cyane. Imana yo ikomeje kuduhishurira ukuri nk'uko kuri muri Kristo Yesu. Dukomeze kunezererwa. Nyamara kandi wenda watubwira ngo hari umuntu wabaje ngo icyigisho cy'ejo kizaba kivuga iki? Arakoze cyane. Ngira ngo icyigisho cy'ejo nyine tuzongera tugaruke nano ntago ari cyo tuzagarukaho iki ngiki. Ahubwo ku cyigisho cy'ejo tuzavuga ibyerekeranye n'icyigisho twasezeranye kivuga ku byerekeranye n'itorero ry'Imana. Ngira ngo noneho rero mu by'ukuri nibyo tuzarebera hamwe. Reka dusoze dusenge. Turagushimye Uwiteka Mana yacu, tugushimye ko uri Imana idahinduka, idahindurwa n'imigambi y'abantu, ahubwo ihora ukwiri nk'uko udahinduka kubera uru rukundo, urukundo rwawe ntiruhinduka. Ngwino ukomeze wibanire natwe, ari wowe wenyine utuyobora, byose utubashije kwerekurira mu biganza byawe, nibyo dutsinze mu izina rya Yesu. Amen. Kubaho niwe. Uwo ni nde? Ni umuganga utibeshya ku ndwara kandi akaba umuti w'indwara zose. Ubwo yatuganaga nta bumuga yadusigiye, yasize atubohoye ingoyi zose. Kubaho niwe. Na amahoro yacu azira amahane, ahanura amahane ataraba, akaba ubwisho bw'umugaru, yatugobotoye mu ngoyi z'umwanzi, ku bwanjye ko ni Kristo. Dore urukundo, dore umukunzi, kansiga umukunzi nsaze Satani, ntarabaho yankunze ntamuzi, amfira ntabikwiye, nanjye kubaho ni Kristo. Urashaka kubaho mu mahoro atemba nk'uruzi? Urifuza kudasigarana urujijo ku by'agakiza kawe? Kurikira ikiganiro Kubaho Niwe, nawe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura. Numunezero udashira.